buri munsi iyo tugiye gusinzira cyangwa iyo tugiye gukanguka ubwonko bwacu buca muri zone bita theta naturale. Icyo bita theta ni igihe ubwonko bwacu buba bufite imikorere imeze nk'iy'umwana w'imyaka 7 y'amavuko. Muri iyi myaka ubwonko bw'umwana buba bubika ibyo bwakiriye mu gice cyitwa subconscious mind, ariko ntibugire ikintu na kimwe busohora muri iki gice. Abahanga mu by'imikorere y'ubwonko bavuga ko iyo wambaye ama écouteurs ukumva ijwi rigaruka ku ngingo zivuga ku myitwarire wifuza kwimika mu buzima bwawe, uko ubyumva, uko ubisubiramo, ni nako bigenda bikaba imigenzereze yawe ya buri munsi. Aha ni hahandi ushobora gusanga umuntu ko wari umuzi mu myaka ishize atari ko akitwara mu mico no mu myifatire. Muri ubu buzima nta n'umwe muri twe wifuza kubana nabi n'abandi, nta n'umwe muri twe wifuza kuba atanejejwe n'imibanire myiza n'abamukikije cyangwa se kumva nawe ubwe yifitiye icyizere ndetse n'umunezero. Niba urimo kunyumva ubu rero ndagusaba ko watangira gutoza ubwonko bwawe kumva aya magambo akurikira. Ahari wenda nawe byagirira umumaro imyitwarire yawe ndetse n'imigenzereze yawe mu bandi. Njye hari icyo birimo kumarira kuva natangira kumva aya magambo. Ahari nawe byagufasha nk'uko mbigusangije, nawe nibikugirira umumaro uzabisangize n'abandi, bityo twese tugire ubuzima bwuje umunezero. Ngaho kurikira aya magambo, gusa wibuke kwambara ama écouteurs kandi byaba byiza ubikoze mu masaha yo kujya kuryama, bityo ukaza gusinzira wumva imvugo nk'iyi: ndumva nuzuye, ndumva ndi w'igiciro gikomeye ku bandi muri ubu buzima, mfite ubushobozi bwo kuyobora ibitekerezo byanjye mu cyerekezo cy'ubuzima nahisemo, ndi umuremyi w'isi nifuza kubaho mu kubaho kwanjye, umubiri wanjye ni uw'igikundiro nta gushidikanya, umubiri wanjye wuzuye ubuhanga budasanzwe kandi ndimo kubyiyumvamo uyu munsi. Uko ngaragara mu bandi ni ishusho y'uko ntekereza amanywa n'ijoro. Uko iminsi ishira niko ngenda mba mwiza kandi nkagaragaza umucyo mu maso hanjye. Ni ukuri kose iyo ndi imbere y'indorerwamo nishimira urya muntu mbona imbere yanjye, kandi urya ni njye. Nahisemo kwiyumvamo imisemburo y'ubwiza muri buri kanyangingo kagize umubiri wanjye. Uko ndimo kwikunda ni nako ngenda mu burenganzira abandi bose bwo kumva bankunze. Ndumva ndi uw'igikundiro, ndumva nuzuye ubugwaneza. Impinduka zose niyumvamo zirava mu rukundo ndetse no kwishimira uwo ndi we. Ubu tuvugana nahisemo gusingiza ubwiza bwanjye, imbaraga zanjye ndetse n'uburyo bwanjye bwite bwo kubaho. Nishimira ukuntu mba numva merewe iyo ndimo kwiyitaho. Uyu munsi imibereho myiza yanjye nicyo gikorwa cyihutirwa mu byo nkora byose. Nizera ntashidikanya ubutumwa bukubiye mu magambo y'ijwi niyumvamo amanywa n'ijoro. Ko ngenda nisobanukirwa, ni ukuri niko ngenda nsatira impamvu nziza yo kubaho kwanjye. Uyu munsi ndimo gukurikira umutima wanjye, nabashije kubona aho nerekeza. Kugeza ubu mfite ikibanza cyihariye muri iyi si. Intego yo kubaho kwanjye ni ugusangiza abandi ibyiza nifitemo. Kuva uyu munsi nejejwe no gusangiza abatuye isi urukundo, ubwitange ndetse n'umusaruro w'impano nahawe muri njye. Ndimo kumva agaciro k'urukundo ndetse n'icyubahiro muri njye. Ngomba gukikizwa n'abantu beza mu kungirira umumaro, abansubiza inyuma abo nkabasiga inyuma. Impamvu nziza zo kubaho kwanjye ni njye ugomba kuzihitiramo ndetse nkazikurikira amanywa n'ijoro. Amahoro n'ubwisanzure muri njye birimo gutangirana n'amahitamo yanjye yo mu ntekerezo ya kure mu bwenge bwanjye. Uyu munsi ndamburiye amaboko yanjye kwiyoroshya, kwimika amahoro ndetse no kwibohora mu bitekerezo byanjye. Burya koko umutima wuzuye amahoro ni nawe ugena ubuzima burimo amahoro. Nizera ko isanzure iteka rinyoherereza ibyiza muri buri kintu cyose kimbaho. Uyu munsi namaze kubyakira kandi sinzahinduka kuri iyi myumvire. Uko mba umunyamahoro ni nako ndema amahoro muri buri experience yose y'ubuzima nyuramo. Kuva uyu munsi ndimo nduzuza ubumuntu bwanjye, urumuri rw'urukundo, amahoro ndetse n'ibyishimo. Amahoro yuzuye harimo gutangirana no kuba ndimo guhagarika kwirirwa ndwana no kugenzura buri kantu kose kaba mu buzima bwanjye. Ndatuje, ndahumeka neza mu buringanire bw'imyuka yombi. Aho amahoro yuzuye nta cyumba cy'ubwoba kiharangwa. Uyu munsi misiyo yanjye ni ukuba umuntu mwiza kuri njye ndetse no ku bandi. Ndi uw'igikundiro muri njye kandi niteguye kwinjira mu mubano w'urukundo nyarwo kandi rwuzuye. Abo tuziranye bose barimo kumbera b'ingenzi, cyane cyane uko nkomeza kuzamura umubano nabo, cyane cyane bishingiye ku rukundo mbereka. Isanzure rinsubiza urukundo rungana n'urwo ngenera bankikije. Nsigaye nishimira buri wese duhuye nk'umusaruro w'urukundo. Nizerera mu ihame ry'isanzure, mu bushobozi bwo kumenya buri nshuti nkeneye mu buzima bwanjye. Uyu munsi nibohoye bidasubirwaho iminyururu y'ubwoba ndetse mfunguriye umutima wanjye kwakira urukundo nyakuri. Ndi umwunganizi mwiza mu banyunganira neza. Ntewe ishema no kugira umubano w'ukuri, wa wundi wuzuye urukundo ndetse n'ubwubahane. Nkwiye gukundwa ndetse nanjye niyemereye gukundwa.
ndi umunyembaraga ndetse mfite ubuzima buzima, icyizere cyo kubaho neza kuri njye kirimo kuzamuka umunsi ku wundi. Ijwi ry'imbere muri njye ririmo kunyobora inzira y'ukuri, yayindi iganisha ku gukira byinshi mu bizengereza umubiri ndetse n'ubugingo bwanjye. Ubusugire no kubaho neza nibwo burenganzira bw'ibanze mu buzima bwanjye. Nkunda ukuntu niyitaho, sininubira ibyo ntabasha kwiha kuko nzi ko ngomba gukora ibyo nshoboye byose, ariko nkiyitaho. Ibyo kurya nk'umubiri wanjye ni kimwe mu byo nk'umwanya w'ibanze. Iteka ryose nishimira amahirwe ndi kubona yo kuringaniza ibitekerezo byanjye, umubiri wanjye ndetse na roho yanjye. Nishimiye ko namaze gukanguka, ubu nkaba niteguye kwakira ibyo kurya by'ubwenge budasigana n'ubuhanga. Ijwi ry'imbere muri njye niryo rinyobora muri buri kanya kose ndimo gutera intambwe. Ibitekerezo byanjye birakeye, bifite umurongo ndetse biranyereka aho nerekeza nyaho. Iteka ryose mpuza amaso n'ibitekerezo ku bikorwa bizima, bimwe bimfasha kuzagera ku ntego zanjye muri ubu buzima. Kubera ko namaze kumenya aho njya, kugerayo ni ihame nta gusubira inyuma. Uyu munsi nkikijwe n'ubwisanzure buterwa n'ijwi ry'ubwenge ndetse n'ubumuntu bw'imbere muri njye. Ubworoherane ni kimwe mu bimenyetso bikomeye, bimwe binyibutsa ko mfite uburinganire bw'ubumuntu muri njye. Ndashimira Imana irimo kunyereka inzira nyakuri, yayindi igana ku nzozi zanjye. Nizera cyane ibyiyumvo byanjye, nkanezezwa nuko bihinduka uko iminsi igenda yicuma. Iteka ryose nzahora nziritse ku murunga wa wundi ukanyazwe n'urumuri rw'ubutungane. Ndumva nuzuye urumuri, amahoro ndetse n'urukundo. Nibyo koko ntago ndi intungane, ariko uko biri kose ndi uwo ndiwe kandi ntago nishushanya. Ni ukuri ndumva nikunda, atari uko ndi umunyabugugu, ahubwo ndimo kwiyemerera kugaragaza umucyo kuva kuri uyu munsi wa none. Niteguye kugaragaza icyiza cyose kiri muri njye kuva uyu munsi. Ndumva ntewe ishema no kuba ndiho, nzakomeza gutemba ngana ku byiza kugeza mbishoje. Kuva uyu munsi ndi umunyembaraga, niteguye gutsinda ubwoba bukagenda burundu. Ntewe ishema n'imico, impano ndetse n'ubugeni nihariye, ari nabwo butuma mba njyewe bwite. Ndi umwe mu bantu badasanzwe muri iyi si, mfite ubushobozi bwose bwo kwiyegereza ibyo nkeneye muri ubu buzima. Ndi ikiremwa ariko kizi kwishimira no kwigira muri experience mpura nazo. Mbanye amahoro n'abatuye isi, by'umwihariko abari hafi yanjye. Isi nayo ibanye nanjye amahoro, kubw'ibyo ndashima. Nahisemo kwishima kandi ni nayo yayo, ni nabyo biri ngombwa kuri njye. Uyu munsi ndari mu bwubahane, amahoro ndetse n'ibyishimo bimbereye ubwanjye. Ndishimye ndetse ndatuje muri njye, ndetse muri aka kanya mfite buri kimwe nkeneye kugira ngo mbashe guhorana ibyishimo. Ndarimbura imigirire ya kera mu buzima bwanjye, hari nako nimika imigirire mishya ifite inyungu y'ineza ku buzima bwanjye. Ndatekereza neza kandi nzi ko ndi uw'ingenzi mu buzima bw'abatuye isi magingo aya. Mfite icyizere muri njye, ubu ndimo kubaka inzira y'umubano ushingiye ku byishimo. Ndahamya nashidikanya ko ndimo gukurura ubumuntu bwanjye bwite. Abandi bose barimo kuza bansanga kubw'imbaraga zo gutekereza neza. Shyize hasi ibitekerezo bibi ndetse n'ibyiyumviro bibi ku mibereho yanjye. Mpaye ikaze ibyiza byose ubuzima bunteganyiriza. Ubuzima burankunda, ni ukuri nanjye ndabukunda. Kubaho byuzuye ndetse no kwibohora muri njye nizo nshingano z'ibanze kuri njye. Ubuzima ndimo kubuha ibyo numva nanjye nkeneye ko bumpa. Nejejwe no kuba ndiho, ubuzima buramfasha, ubuzima burandema ndetse bukamfasha kuzura. Mu bibi n'ingorane zo mu buzima nizera ko vuba cyane umucyo uri buze ukamurikira. Nishimiye kuba mu buzima aho namaze kurandura imizi y'ubwoba yigeze kumera mu bitekerezo byanjye. Hamwe gushidikanya aribyo byamporaga mu mboni z'ibitekerezo. Kuva ubu mu buryo bwuzuye ndiyakiriye ndetse ndi umuremyi w'amahoro mu bitekerezo no mu mutima wanjye. Muri njye mfite ubushake bwo kubabarira. Kubabarira byambereye intwari ikomeye, akabando n'icumba hazamuka impano naherewe ubuntu. Ubu ni njye wa mbere wo kwibabarira, ibintu birimo imbaraga zo gutinyuka gusaba imbabazi. Umutuzo utangwa n'amahoro, ubwumvikane n'ubworoherane biranzengurutse ndetse iteka ngendana nabyo. Kuva ubu ndi uruhererekane rw'inzira iganisha ku mpinduka nziza muri ubu buzima. Ndi njyewe kandi numva nyuzwe bidasubirwaho. Be happy, be worth and always be unique.